Ino nzu uzosubira. Reka tubaze abavuyeyo, mwaje gushaka iki? Sinzi. Ko tubona bariya basirimutse, mwe mwaje no muje gushaka iki? Ahubwo barakerebutse, ariko gusirimuka nyine ni rusange, isi yose irasirimutse. Isi ndetse ngo Hari ugukerebuka no gusirimuka, ibyo bifite insiguro mu Kinyamurenge. Uyu mudamu ari mu bantu bihangiye imirimo, reka tubivuge gutyo. Ruguru bizwi ko nyine activités zaho nk'abantu, ntabwo ari ruguru, buriya no mu bindi byaro uko bameze, activités zaho ziba ziri rusange. Baba bazi ngo turaja gutoragura, nidutaha ducumbe, nitumara duhinge, nitumara nyine nibyo. Yihangiye umurimo, ni umudécoratrice. Eh? Murabyumva? Ariko ruguru abana basigaye bambara imyenda y'abageni, udutimba nk'utu natwe tuza twambarira, mbese ntacyo mwabakangisha. Akamara iminsi atanabona sebukwe, bagaza basiga n'ahantu aca kugira ngo atarangiza sebukwe, ariko ingusho yabyo wari ukubaha. Yanamurangiza aturutse iriya ati: "Mwaramutse maye." Akikiriza, bisobanura ngo ni ukubaha. Mu byo nakuye muri ibyo byose, bivuge ko wubaha umubyeyi wawe. Ariko kandi nkurikije umuco nk'icumba cya twebwe se turi hino, ibyo bintu gute bavuga ko twashirutse isoni, ndetse uwo muco twawutaye? Njye kubireba nsanga kujya kubakumira, kubigizayo, bituma umwana umukazana wawe ategera sebukwe. Ntekereza ko ako kantu badushiramo. Njye ntabwo mba shaka kuvuga ngo batinyuke. Sibyo? Noneho se gutinyuka no kubahuka ni ibintu bibiri bitandukanye. Gutinyuka mbese niko kubahuka. Ni nko kubahuka. Noneho kuvuga ngo ugiraga ngo mbese sebukwe amenye ko kumwubashe. Ni uko umutinya. Ni uko umutinya. Rero umugore wiza kugikunda. Wowe utera agatebe gusa tuganire, wumve amakuru y'iwacu. Nk'uko muri tubibona, ntabwo ndi jyenyine. Ndabashuhuje abantu mutari mumperutse kuri izi kamera, ndabashuhuje abantu muri hano muri Afurika hagati, muri East Africa, Afurika muri rusange, abantu muri ruguru iwacu mu Minembwe n'ahandi hose ntabashe kurondora amazina. Turabasohoje cyane cyane cyane. Ngira ngo mwebwe muri kutwishimira, muri kubona turi kumwe mu rugendo, turi kumwe n'umuntu wanyu, turi kumwe n'umuntu wacu. Araza kutwibwira, abatamuzi bamumenye, ariko amakuru mfite ni uko ari umusitari. Ko nuba mfite amagambo menshi, introduction igiye kumbana nyinshi, ntarakira umuntu turi kumwe. Abantu muri hanze ibwotamasimbi, hanze y'imipaka ya Afurika, ndabasuhuje mwese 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 mwese. Upfa kuba ucyumva ururimi tuvuga, ese hari abatakirwumva? Gusa ubu twazazana. Turabasuhuje mwese, tubahaye ikaze muri iki kiganiro. Ndi kumwe na mama kiyongozi, bamwita mama kiyongozi. Araje twibwire, hanyuma tubane muri iki kiganiro. Tubahaye ikaze. Urakoze cyane, mbikora mbangutse kwivuga. Cyane, ni capu capu kugira ngo twihutishe ikiganiro kitaza kutubana kirekire. Kera wabwiraga umuntu runaka wibwira ngo jewe ngo nije ubwiye. Kandi ari wowe wenyine muri kumwe. Banyita mama présidente Nyagitamo Elize Gihinga. Amazina yose ni ayawe? Amazina. Mama présidente, mama Nyagitamo. Présidente gute? Abantu tugahurira mu Umuyobozi Mukagisegeti. w'abagore, umuyobozi w'abagore nawe ni umuyobozi, umuyobozikazi, ariko si umuyobozi w'abagore. Hari aho wari wumva yivuga ngo boze babone muka perezida wa repubulika. Nka présidente, umuyobozi w'abagore, ndetse b'Abanyamurenge. Urakaza. Nibo bagezweho mu isi. Yose. Nyagitamu Gihinga. Ese amazina ko utari kumva ari ikinyamurenge, ni ikinyamurenge cyane? Rekera gutyo, Abanyamurenge barayumva. Wagira ngo harimo gutsinda, nta kantu ko gutsinda muri kuba muri ayo. Ntawe uza wisiguza, rero ntajya gutsinda ririmo. Kugira ngo duhite twihutisha tumenyane. Ngenda umukobwa w'Abega, nshatswe mu Bazigaba, ni umugore ufite abana batandatu cyangwa umubyeyi. Uracyari umwana, kurabibona nawe. Ino tugunda tuzaba tugenda muri ralenti. Tuzara muri ralenti, ariko ntabwo ari uko ndi mutoya, ndi mukuru. Iyo mba nkiriye nanjye mba Wishingiye. Mba nshingiye. Ni kubiseka kandi ni ukuri niko bimeze. None ni amaki hano kubwira amakuru muri make? Mfite agatopic tutari butindeho, duhite tuganiraho, hanyuma haba abantu show birebe. Watugendereye ino. Nje nazindutse, naje kugira bwa data, nicyo cyanzanye muri make. Muri make. Inshuti zacu rero, umuntu turi kumwe mwamwumvisha, murumva ko ari umuntu ukaze, arakaze cyangwa arakaze. Uyu muntu, impamvu tuvuga ko akaze, ntabwo atwibwiye neza nk'ukuntu numvaga nshaka ko mwumva title afite. Mwese murabizi iwacu ruguru ese. Uyu ni umugore wafashe initiative yo kujya ruguru, ni umudécoratrice. Atuyeyo, ntabwo ari ukujya ruguru. Akaba abayo. Sinagiyeyo. Ntabwo wari waje hano? Oya. Jewe Wewe wagumyeyo. Shaka igwayo, ndabyara, muri make ni nk'uko. Ko yasirimutse cyane kurusha. None ko ufite ubusirimu bwinshi? None se bakubwiye ko abantu bavuye ruguru baje gushaka ubusirimu? Cyangwa ino nzu Reka uzosubira. tubaze abavuyeyo. Ubusirimu ni Mwaje gushaka iki? Sinzi. Ko tubona bariyo basirimutse, mwe mwaje no muje gushaka iki? Ahubwo barakerebutse, ariko gusirimuka nyine ni rusange, isi yose irasirimutse. Isi ndetse ngo Hari ugukerebuka no gusirimuka, ibyo bifite insiguro mu Kinyamurenge. None wowe wasirimukiyeyo kandi ntiwigeze uza gutura ino ngo ubone gusubirayo. Sinzi nyine, turebe, ariko twe twavukiye ruguru, dushaka igwayo, ni ibisanzwe, turi ababyeyi. Nta n'ibyo, nsinzi uko tubyumva, gusa twumva nyine Minembwe uko isa niko Minembwe isa. Impamvu nari mbivuze, kimwe mu bintu numvishe afite, uyu mudamu ari mu bantu bihangiye imirimo. Reka tubivuge gutyo. Ruguru bizwi ko nyine activités zaho, ntabwo ari ruguru buriya, no mu bindi byaro uko babizi, activités zaho ziba ziri rusange. Baba bazi ngo turaja gutoragura, nidutaha ducumbe, nitumara duhinge, nitumara nyine nibyo. Yihangiye umurimo, ni umudécoratrice. Murabyumva? Ariko ruguru abana basigaye bambara imyenda y'abageni, udutimba nk'utu natwe tuza twambara, mbese ntacyo mwabakangisha. Turabikesha rero uyu mubyeyi mwiza muri kureba hano, ni umuntu udasanzwe nyine. Ntabwo bivuze nabisobanura ngo birangire, tujye ku rugamba se tumuvuge? Ntabwo ndumva naryohewe no kumuvuga cyane. Ndashaka ngo tuganire ku gatopic kameze gutya. Ino na ruguru na hehe hose baza batubwira ngo iyo dushatswe mu muryango tuba tubaye abana. Njyewe nza nzibaza hino, njyewe ko ndagerageza kuvuga Ikinyamurenge cyinshi, ko ndumva nshaka kuvangamo kaza nifata, ndumva nshaka kuvuga Ikinyamurenge. Ino tuza dutekereza ko rimwe na rimwe ari uko dushakwa ntiduhite tubana n'ababyeyi b'uwo muryango twashatsemo, cyangwa se tukanabitekereza ko ni ukuntu wenda twakuze tudafite wenda nk'umuco wa ruguru mwinshi. Simbizi, ariko ibyo bintu njya nkunda kubiganira, ndetse nkakunda no kubiganiriza abagore bagenzi banje, cyangwa nkanabiganiraho n'umutware wanjye. Ese koko nawe, wowe noneho washakiwe ruguru, muza mubona umuryango tuza dushakwamo tuba turi abana koko nk'uko umuco wacu ubitubwira? Urakoze cyane. Impamvu mbivuze, washingiye hano, ufite umukwe hano, ntabwo utazana, ariko uragiye hano rero. Ufite umukwe hano, yego. Kandi nawe washakiwe ruguru, wagize isoko na nyoko wawe ruguru. Uramfasha kubyumva, ntibyitwe iby'inaha gusa cyangwa ngo byitwe ibya ruguru. Muri rusange, mu muco wacu w'Abanyamurenge, iyo dushatswe mu muryango, koko dufatwa nk'abana muri uwo muryango? Tuba turi abana muri uwo muryango? Urakoze cyane. Navuze ko njyewe navukiye iwacu muri gakondo, ngirirwa amahirwe nshakirwayo. Ubu urabona nyine nanjye abana barakuze ko ndashingiye. Cyane. Urumva nagiriwe amahirwe nk'ayo batagiriwe, ntimwabashije kubana n'ababyeyi. Rero narabegereye nyine, iyo mico yose nkomeza nyireba, ariko imwe ngenda nyigaya, imwe tugenda tuyigaya. Tubivuga kenshi, turavuga ati imico, hari umuco mwiza hakaba n'umuco mubi. Imico yacu ya kinyamurenge hari imwe ngenderwaho y'amahame tudashobora kunyeganyeza, ishobora no kuguhitana, ishobora kuzana n'umuvumo. Hakaba n'indi mico mibi tugenda dukuraho. Nza mpera ku rugero, kuri ubu iyaba twari tukicyambara impu, ikintu biba bimeze neza. Ariko urabona umuco wacu w'ikinyamurenge nyako, iyo ubonye umugore yakenyeye igitenge, ihuzu, ndetse yateze n'igitambaro, yambaye igitambaro, aho uza wumva uri sawa. Ariko rero tugende ku kibazo wambajije ati: ese ubona abana b'abakobwa iyo ushatswe muri wa muryango bafatwa cyo kimwe? Uwo muco ni gute? Maze kubireba n'igihe twasigaye nyine iri imuhira, abana b'abakobwa barashakwaga ku mico ya kera, bashakirwaga mu tuntu tw'utuzu duto tw'ibyatsi dufite imbere, bagatinyisha umugeni n'iminsi myinshi, akamara iminsi atanabona sebukwe, bagaza basiga n'ahantu aca kugira ngo atarangiza sebukwe. Ariko ingusho yabyo wari ukubaha, yanamurangiza aturutse iriya ati: "Mwaramutse maye." Akikiriza, bisobanura ngo ni ukubaha. Mu byo nakuye muri ibyo byose, bivuge ko wubaha umubyeyi wawe. Ariko kandi nkurikije umuco nk'icumba cya twebwe se turi no ibyo bintu gute, bavuga ko twashirutse isoni, ndetse uwo muco twawutaye. Njye kubireba nsanga kujya kubakumira, kubigizayo, bituma umwana umukazana kandi ari se. Urabona kuri papa wawe uramubwira ngo: "Papa," ngo amavuta yashize, ngo iki cyashize, ugateta. Wanabona n'akantu hirya ko wabonye, ukifuza ko ukazanira umubyeyi wawe. Ariko noneho wamara gushika hano, wareba sobukwe ukuntu ngo ni ukugutinya, ukigirayo, nawe nta rukundo umukunda. Amaze abana b'abakobwa barankundira nabo ngo babone nta rukundo babafitiye, yashakwa yasanga umugabo ni umukire, zose akabiremeza, agahita ate abishyira iwabo. Ni ukubera ikintu uba wasanze Iwabo avuka. Iwabo bavuka. Wa wundi papa wamushyizeho urugwiro n'urukundo, niwe birengereza. Usanga abana b'abakobwa na ruguru iwacu turi, umuntu ufite nk'umukobwa we muri Amerika, uwo yavuyemo uhita ubona n'impinduka zarabaye. Kandi afite yose ubukwe, mukabona atanu. Ndajari ni umuntu wawe nyine. Byahereye he? Ya mico ngo dukurikize umuco, ngo dutinye ba data bukwe. Aho ngaho sinzi niba wari ushobora kuvuga, ntago icyo turi kuvuga gutinya ba sobukwe no kububaha ni ihame. Ni ihame. Ni nk'ihame, sibyo? Ni umuco kandi mwiza pe, mwiza rwose. Kimwe mu bintu twe dufite inshuti zacu z'abantu b'inaha bo mu Rwanda, tujya tuzana kuri zino kamera zacu, bakatubwira ko kimwe mu bintu badukundira ari ukuntu tugerageza gusigasira umuco wacu w'ikinyarwanda. Akabona nkanjye uku nguku nyine, akumva ntabwo njya mpfa kuvuga even n'umugabo wanjye, n'izina ry'umugabo wanjye. Akambwira: "Se ko ntajya nkumva uvuga izina ry'umugabo wawe?" Nkambwira ati: "Kuki nakataguza izina ry'umugabo wanjye? Bimfashije iki?" Nkambwira ati: "Uwo ni umuco." Urumva ntabwo turi bwo kubinenga, ariko ngewe mbona hari akantu ko kuba umwana mu muryango washatswemo bikubuza. Nicyo kibazo ngewe mfite. Ariko nakavuze, nakubwiye, urabona nuko utavuga ngo yive izina, sibyo? Ni ukubaha, ariko ntibitumye mbese si ubukwe, kirazira. Hari imico imwe tutokura, kuvuga ngo uvuge si ubukwe mu izina, kirazira. Ariko kandi ukamwubaha, ariko kandi mugasabana, ni papa, sibyo? None byogenda gute? Abakazana ko baza batinya cyane, bagatinya ba sebukwe. Ngewe ntekereza ko ari ako kantu badushiramo Njye nyine. Ntabwo mba ashaka kuvuga ngo batinyuke, sibyo? Ngo Noneho ese gutinyuka no kubahuka ni ibintu bibiri bitandukanye? Gutinyuka mbese niko kubahuka. Ni nko kubahuka. Noneho kuvuga ngo ugiraga ngo mbese se ubukwe amenye ko kumwubashe Ni uko umutinya. Ni uko umutinya. Koko se? Dore uko bimeze: data bukwe nashatswe mu muryango, nava kuragira nditeguye, nzi ko muzehe yagiye mu nka. Uko bisa kose, reka mpite nshusha n'amazi kare, reka mushyirireho agakawa muzehe abamo. Si uko nzi ko ari papa, kuko n'ubundi nabimukoreraga. Nije mu isoko ku mafaranga nahembwe, uko bisa kose iri koti yobera muzehe. Muzehe nushika mu nzu, ashika kuramutse, wikirize wandagere. Hari imico imwe tutareka kuvugaga ngo umwereke ngo niwe umukunzi wamushika ngo mwiriwe muzehe, oya. Urinjira, nuja kumushika iruhande, hari akantu kerekana kubaha, sibyo? Karibu mwana wa, niwe ugutangira. Ese abyibagiwe byagenda bite? Ntiyibagiwe kera kuko Yakozwe kwibagirwa reka. Noneho muzehe, kubera yuko nawe tuvuga areke kugendera mu muco ngo yamaceceke, urasanga nyine ngo mukazana araje, twamusanga yafunze isura, yuzuye inzu, nawe ugahita umuhunga nyine. Ko ujya umuhunze, wamuhunganye n'urukundo rwose, n'ibyo ubonye ntabyo umukuraho, ntabyo umuzanaho, ahubwo urantegera neza. Ariko muzehe iyo winjiye mu nzu, wanatura n'inkwi hanze, kera noneho uvuye mu nkwi, twashize muzehe, twama tuzibona turaza. Urumva hari amagambo mutangira kuvugana na sobo, ariko ntibituma umwubahuka. Hari akantu ugenda ukora respect yo kubaha muzehe, bigatuma aba muzehe wawe, bigatuma muganira. Papa, ano mafaranga nahembwe, ni ikihe kibazo waba ubona ntawe wanshakira parcelle? Atoye mwana, reka tugure inka. Hari umuntu numvishije uwawe ugenzi. Umva ko kera mwaganire se, mu kuganira kurumva hari icyo narimbutseho aho bitumye mubwira ibanga. Ariko kutavugana nawe, utaniyegereza kwe, naje ngendera kure, bakomeza ashaka kurya wampaye urukundo iriya papa, kandi uyu ni papa nasanze. None Hari n'igihe Utange conclusion. Hari n'igihe wowe waje papa wawe yarapfuye, washyika Nari nzi ngo mbonye papa. Ubonye papa, ukaza wisanzura, ukishima. Ariko we akabifata ko Kuba wamwubahutse. Nawe yagiye ku gatorero, atari ku mukobwa wa mezake. Noneho narahumiwe, sinzi uwo mukobwa nimba yarezwe gute, kandi warezwe neza n'urukundo. Kandi disi hari igihe wowe wumva nyine ubonye papa, ubonye umuntu nyine. Njyewe ndaguha urugero wishimira nka rufatika. papa. Ndaguha urugero. Ntabwo ibi, nubwo tubivuga kuri media, tuvuga ibintu dukora, ntabwo ari ibintu Ntabwo turi kuhimbagira ibintu maze Njyewe iminsi ndangiza mbyibazaho. Data bwe nta n'ibyo ndinda ngo ndatuma umwana aho ushutse ati hano hari agakawa, kandi aha hari agakawa nimbaga mwomwa ko ndabona aho mzee ati karahari, nyabuna ni mutogose vuba agasafuriya ukaba ugakubiseho. Kera ibiganiro mukaba muraganiriye, waba ufite n'ikibazo ukakibwira umubyeyi wawe n'umubyeyi papa, ukisanzura. Rero impamvu tuba tuzanye ibiganiro nk'ibi ngibi, icya mbere birubaka, biradufasha. Urumva uyu ni umuntu mukuru ufite ibintu by'umuco mwinshi cyane. Njyewe ntabwo ruguru mpazi, sinakuriyeyo, nashakiwe ino, ariko ayo makuru mba nyafite gutyo. Rero hari ibyo tuba twibaza, twumva ubonye umuntu nk'uyu nguyu byagufasha. Ntabwo turi kubivuga dushaka kumvikanisha ko ari side mbi, ahubwo tuba turi kubyibaza kugira ngo bize kugira abo byubaka. Hashobora kuba hari abagore batoya babyibaza nkanjye: ese ko batubwira ko iyo dushatswe tuba tubaye abana muri uriya muryango, kwese ko iyo yaje mbona tudasangira, tutaganira, amutinya, bigenda bite? Ubu muntu ubundi aba papa wanje gute? Urumva rero, nka conclusion, ntabwo twabinengaga, tuba tububahe cyane, kandi hari amahame yatubwiye y'umuco adakuka, tuyagenderemo, ariko nabo babyeyi batwisangemo nk'abana. Cyane. Uko afata umukobwa we aba ariko afata umukazana, ni nabwo ba bakazana bazabakunda, ni nabwo ba bakazana bazagerageza kubafata nk'ababyeyi. Ngenda ndumva ariyo conclusion. Uratubwira iyawe, hanyuma dusoze ikiganiro. Urakoze. Ndumva nibyo turangirijeho, bivuga ko umubyeyi yisanzure ku mukazana we, amuha urukundo rwa kibyeyi. Rumwe papa yampaga, nawe agomba kurumva. Naje mwisanzure nk'umubyeyi wanje. Ega niyo umukobwa akomeje aje iwabo kuganira n'ababyeyi biriya, ntakurikize wa muco wahajya yashatse, wa mukobwa biragora kubaka. Nicyo gihe. Wumva mu muco kandi bizanarimbe kiza kitubabaza, kibavuga ngo uyu mwana akoze nkasi, ngo uyu mwana, uyu muco ni uwa nyina, kandi nyina Iyo umwana wasanga abaye muzima wuwase, iyo apfuye uwa nyina. Ibyo nabyo ni birebire, ntabwo Bisabye umwanya kandi yarageze n'ibyo dushaka, kuko tumaze kuja ku migabane y'isi, abantu batabana na ba sebukwe na ba nyirabukwe, ugasanga benshi bazanye no ku matelefone, ukamusanga n'umukobwa kera afashe telefone ngo "Mwiriwe muzehe," ngo "Mwiriwe gute?" Kumva kera muzehe ntamwishizemo. Hazagera tuzagenda tubikora gahoro gahoro gahoro, umenya agaciro ka sobukwe, kumwubaha kwe, tureke kububahuka, ariko nabo kandi baduheze imbabazi za kibyeyi kugira ngo twubake imiryango. Turabashimiye cyane mwebwe mwabanye natwe muri iki kiganiro. Ndizera ko cyabaguye neza, cyabanyuze, mwakuyemo amasomo. Ngewe ndize, ndungutse cyane. Imana iduhane umugisha. Ibiganiro byacu nakagaruka. Bye bye.